noneho ikintu nzi kuri kazungu hari umudamu giye bwa mbere mu gitondo rangiza hari mu gitondo saa 12 za mu gitondo so tengiye mu kazi hari saa 12 za mu gitondo ariko cyanjye sinyibuka kubera ko ntabyitayo hashize nka nk'ukwezi n'igice umudamu arambaza ati se mwandangiye kwa mudugudu ndamubwira nti nta rwego rusimbuka urundi niba umuntu akubangamiye banza kwa mutwara siwe yari yamurinze aragucya mu muhogo arambwira ati nyamara hari n'umutunzi umuntu w'umwicanyi umukobwa nti yari arwambaye amuhoreza kwa mutwara siwe ageze kwa mutwara siwe mutwara siwe ugahise ahamagara mudugudu mudugu baraje barabikemura baranajya no kumufunga ariko nyuma y'icyo twagiye kubona tubona aragarutse ibyo rero birahura n'ibyo abaturage bavuga yuko bamwe mu bakora ibyaha bagenda mu nzego nyuma hakabura ibimenyetso bakagaruka mwumva byagenda gute ibimenyetso ntare amazina agenda avanga kuko amazina afite amazina atandukanye cyo ni cyambere kuko urukiko ntago rwagenda ku izina nimwe kana kavanga bwa mbere mu irangamuntu yewe ndasanganywe yitwa kazungu noneho ya kabiri akaza yitwa bosiko cyo ni cya kabiri urumva urukiko ni ujya gufata bosiko wakoze icyaha wa mbere wa kabiri azaba ari umwere ku bikorwa kazungu yakoze byamenyekanye nyuma mwabyakire gute nk'abaturage bose byatubabaje byatubabaje nta muntu bitababaje ngewe ntizinigeze nasinzira ngewe nari nicaye mu ntebe nari nicaye mu ntebe kubera ibintu nabonye kuko ngewe nageze ejo hakiri kare hanyuma kuba kazungu ngira ngo mwese abenshi bari bategereje yuko kazungu baza kumubona mu nteko y'abaturage nicyo cyanzanye kuba mubone nk'uko nari nsanzwe mubona nkareba niba umuntu nabo nari nzi niba ari we bari kuvuga wakoze biriya bintu nabonaga agenda kuriya aganira n'abantu akina umupira n'abana ariko muzadufashe mu muzane mbere yuko ajya mu rukiko wenda mwadusabira ubuyobozi bukamutuzanira tukamureba niba ari we kuko n'umuntu turemera ko ari we wakoze biriya bintu utashyira ufite ingingimira n'ubu ngubu ntabwo ndashyira agahinda ngewe kubera ibintu nabonye ngewe mu gitondo nahageze mbonye ahantu bakoye abo bantu ubwo baburanyica hanyuma rero hari ibyo abayobozi bavuze ku baturage ko murangara ntimumenye abantu muturanye biriya byo wabonye ubwo burangare buhari dushobora kuba tugira uburangare twebwe abaturage n'abayobozi ntibadukangurire kugira ngo dushishikarize abantu dutange amakuru twebwe hakiri kare abayobozi baza bakatubwira ati nyabuna nimugira gutya mukabona umuntu mutazi nimuduhe amakuru ibyo bintu babitubwiye twebwe twabikora nibwo buryo ubonamo ikibazo nk'iki ngiki cyakemuka kugira ngo abayobozi bagire bate badushishikarize gutanga amakuru y'abantu tutazi kuko biriya bintu biteye ubwoba ubone ko wenda hari n'ibindi bintu bishobora kuzamugaragaraho nyuma kuko si biriya byonyine yakoze murakoze cyane yego ahangaha twari turi mu nama ijyanye no kumva amakuru kuri kazungu uvuga ko kwica abantu batandukanye muri uyu mudugudu wa Wagishikiri mu kagari ka Busanza kuba kazungu mutamubonye mu byakire gute biratubabaje cyane kazungu rwose yari umuturanyi wacu ariko yari ibihemu kuba batamuzanye hano ngo umuntu wese amurebe biratubabaje kuko ejo tugira impungenge yuko abantu bica abandi ejo bakabajyana barangiza bakabagarura imwe na rimwe bakatubwira ngo bafite ubumuga bwo mu mutwe ugasanga baragarutse twatanze amakuru nk'uko nguko nk'ubu ngubu kazungu kugira ngo arinde amara abantu nyir'inzu yagumye avuga ngo muze munkurire umuntu nk'uyu munzu baranga kugeza ubwo nyine bimenyekanye kuri ubwo rero tuba dufite impungenge zo kugira ngo umuntu nk'uriya w'umunyabyaha bamujyane bahite bamugarura biratubangamira kurebana nawe aratwijundika turabafite benshi hano muri karitsiye bagiye bica abantu kandi bakagaruka ugasanga abantu batanze amakuru batwitwayeho umwikomo natwe tuba dufite impungenge ko ejo cyangwa ejo bundi bazatwica ubuyobozi buvuga yuko abaturage mugira uburangare bwo kutamenya imyirondoro y'abantu mubana kiriya mwasanze kuko ubwo burangare mutabugira urumva rero uburangare turabufitemo gakeya ariko nta nubwo umuntu yaza gukodesha inzu ngo nurangiza ngo ngo ujye kwinjira mu bitakurewe umuntu icyo muba mupfana ni amafaranga ariko biba bibabaje kugira ngo niba tumumenyeho n'amakuru niba tuyatanze mutinde kuza ahubwo tubona abantu muri kuza bintu byacitse biratubabaza rwose tugarutse kuri kazungu nk'umuturanyi we amakuru avuga yuko hari ubwo abakobwa batakiraga iwe mwebwe nk'abaturanyi mwitwaraga gute
twebwe rero twumvaga bataka tukagira ngo ni umunezero w'abamama. Ntago batakaga mu rwego rw'ungo bavuza induru. Hari byo wagiranga ngo wenda ni nk'umunezero w'ibyo bibereyemo ariko mu buzima busanzwe umukobwa yatakaga rimwe akacece kugo se wamenye cyabaye se wamenye ibyo barimo wamenye ibyo ari byose cyane ko yabaga ahantu hamwe yabaga ahantu ha wenyine atari adaturanye n'abandi cyane nyirinzu yagiye gusaba yuko bamukuramo yari yamenye ibiberamo yari yabiketse amakuru ababwira ko byageze oya ntago yari yabiketse ahubwo nuko yaramaze igihe kinini atamwishyura byamenyekanye ari uko bagezeyo n'ubundi bashaka kumukuramo bakaza gutabona n'ibyo bizibiti oya habanje kuza ka umwana w'umukobwa hanyuma rero sinzi uko ubuntu bananiwe kumvikana muri bombo wababiri aramubwira ati ndakwica iki cyumu kirebe ndaza kukikwicisha umwana w'umukobwa rero sinzi ukuntu yinugushuye abaramucetse agenda yirukanka agenda yambaye ubusa hungira mu rugo rwo haruguru niko kugira ngo rero bihite bimenyekana Kazungu uravuga ko yari bihemo ubundi yabanaga gute n'abaturage ubuzima busanzwe Kazungu nta kibazo yari afite yazaga no kuduhahira ngejo ubundi yanguriye ibijumba hari n'undi mu mama duturanye yaguriye igisheke mu buzima busanzwe twabonaga gutya agenda nta twabonaga nta kibazo ahubwo nuko mu mutima w'umuntu haba harimo ibintu byinshi murakoze cyane namwe murakoze hari nyuma icyo nakongeraho ugerageze kutuvuganira mu buyobozi bashyiremo imbaraga niba batwaye umunyabyaha bagende bamuhane pani byo kuvuga ngo twafashe umujura turamufashe ejo mu gitondo wamujyanye arongera aramubonye uwo yahemukiye arabonetse aramubonye mutuvuganire rwose bagumeyo kuko biratubangamira babare bahantu bamushyira murakoze se umuyobozi avuga yuko najya kuburana azaburanishizwaho icyaha cyabereye bira byo mwabyakiriye mutego oya baratubeshye ibyo byabari nko kubeshya kugira ngo azaza aburane mwese murebe azaza aburane mwese murebe niko oya nago babyemera baratubeshya ntago hari n'indirindi dega ryigeze kuba hano mu busanza nyarugugu nabyo rikomeye umumama wari wishe umugabo nabwo baratubeshya baratubwira ngo baraza kumuburanisha biranga tujyayo twiteguye ko bari bumuzane kuburaniraho icyaha kiba cyabereye ariko ntago byigeze bikunda ubuyobozi ibyo ngibyo burabyumva nimba nta kindi mwongeraho turabashimiye murakoze cyane natwe turabashimiye kuba yarabonetse bikanamenyekana inzego zikagiraho zibifatira bishoboka yuko hari ubuzima bw'abantu buriya burokotse kuko ikigaragara ntabwo uwo yaherukiyeho ari we wa nyuma kuri we ntabwo yari we wa nyuma yari gukomeza ni ukuvuga rero dukumira icyaha kitaraba nk'uko biri mu nshingano biri no mu ntego dutangira amakuru ku gihe kandi vuba inzego zidufasha zirahari ariko rwose tube maso twoye kongera gucibwamo igikuba nk'iki ngiki cyabaye Connection TV ndetse n'umuseke TV turi kumwe katuganire anje ibintu bibereye hano wabibonye amakuru twa dufite waruya sanswe wayakurikiranye ibi bintu urabivuga iki kwanze kanangire nkubaza ni ibintu bikomeye cyane reka manza suhuza abadukurikiye kuri YouTube channel tubasaba n'ubundi gukora like subscribe tuba twabashe kugera kuri source y'inkuru nicyo kintu cyatuzanye kubera amakuru yavugwaga atandukanye amakuru ku mugabo witwa Kazungu Denis ariko twaje kumenya yuko amakuru amazina nyakuriye atari Kazungu Denis ahubwo yakoreshaga amazina menshi yakoreshaga amazina atandukanye harimo barafite amazina arenze abiri yego yakoreshaga iryitwa ubundi amazina ye ari mu masezerano yagiranye na nyirinzu yakodeshagaho yitwa Sibomana Eric
akaba yanakoreshaga izina rya Nshimiyimana Joseph. Irya kari koresha agiye kugira ate? Bwari uburyo bwo kugira ngo abeshye aho ari bamenye Kazungu, ariko mu byukuri uwo Kazungu bazi atari we nyakuri, ahubwo uwo Kazungu ari Nshimiyimana Joseph cyangwa se Somana Eric. Mu byukuri ubu ntabwo biracyari mu iperereza, ntabwo aramenya neza amazina ye nyakuri n'ibyangombwa bye nyakuri, kuko uyu muntu aha twari turi mu nteko y'abaturage, twari tuzi neza ko Kazungu, hari amakuru ko Kazungu ari buze mu nteko y'abaturage ariko birangiye ataje, bivuze ko inzego zimufite mu iperereza zikirimo gukurikirana ibye, kugira ngo wenda naza bijeje abaturage ko bazaba amakuru mu gihe azaba yabonetse, kugira ngo niyo mpamvu ataje hano mu nteko y'abaturage. Ariko anje buriya kugira ngo vice mayor avuze yuko igihe cyo kuburana bazasaba ubutabera bakaza bakakorera hano abaturage bagakurikirana nyine bakabona uko urukiko rugende, nk'ibi aricyo babisobanuye buriya mu bijyanye no kuba habaho imbaraga zo gukumira icyaha kitaraba. Icyo bisobanuye ni ibyaha nk'ibi ngibi byitwa ko byakorewe societe, byakorewe rubanda, ibyaha by'ubwicanyi ni ibyaha kenshi bikunda kuburanishirizwa mu midugudu byabereyemo. Ni mu rwego rwo kugira ngo abaturage babone ubutumwa, basobanukirwa amategeko, ariko banabone yuko amategeko ahari kugira ngo akurikirane abanyabyaha, cyane cyane no kugira ngo ubutabera nyine bwegerezwe abaturage. Niyo shusho mbibona makenshi. Ako anje ngira ngo iyi nkuru wabashe no kwikurikirana mbere, abakurikirana umuseke babashe gusoma iyi nkuru ndetse no kuri YouTube barabibona, wayikurikiranye mbere yanje amakuru ubundi ukurura neza, sibyo ko n'abaturage twagiye tuganira, ariko ubundi bavuga yuko aba bantu yabicaga agambiriye iki? Ni ibintu bikiri mu iperereza, ariko amakuru y'ibanze twari dufite nuko Kazungu abakobwa aribo cyane cyane yicaga, kuko bivugwa yuko mu bantu 12 yaba yarishe harimo umugabo umwe, abandi bari abagore. Ayo makuru akaba yatanzwe n'inzego zizewe harimo Ribu, ariko icyo bagarutseho cyane nuko yabikoraga agamije ubujura, kubera ko umukobwa yabaga agiye kwica victime be, ntago ndo muhamya kwica kuko ni ibintu bikiri aracyakekwaho, uwo bikekwaho ko yabaga agiye kwica yabazaga kumwaka umubare w'ibanga wa telefone, akamwaka amafaranga ndetse akanabasambanya. Ubwo rero ntago wamenya mu byukuri icyo yabaga agambira, ariko icyo yaragambiriye kwa rukwica. Ariko ngo abaturage banavuga ko bajyaga bumva urusaku rw'abakobwa bataka mu rugo rwe, bamwe ngo bakatinya kuba bagira icyo bakora bagira ngo wenda ni umunezero urimo urahabera bitewe n'uko ari umukobwa ku muhungu, bakicucikira ngira ngo hari umuturage twaganira bivuga gutyo. Ibyo ngibyo ni ijwi nyine riteditinze, bikunze kubaho cyangwa bishobora kuba muri Kigali ko umuntu yakumva urusaku mu gipangu ntagira amatsiko kumenya icyabereyemo, ariko ubuyobozi bwatanze umurongo kuri icyo ko abanyakigali bakwiye gutabarana ahabereye ikintu kidasanzwe cyangwa hari umuntu udasanzwe, bagatanga amakuru hakiri kare kugira ngo inzego zibikurikirane, uwo muntu nimba yakoraga ibyaha bimenyekane kare ubundi ubutabera bukore akazi kabo. Anje ukunze kujya igitangazamakuru cyawe gikunze kugera mu baturage cyane, ugakurikirana amakuru ibibera mu baturage, hari ikintu ubuyobozi bwagarutseho ku baturage cy'uburangare, uburangare bwo gutanga amakuru abaturage no bakavuga bati hoya ntabwo tuba twarangaye, ahubwo nyine ukabona harimo ikintu kimeze nko kwitana ba mwana, niko navuga iyi shusho y'itangwa ry'amakuru ku baturage ndetse n'imikorere yo gukurikirana igihe amakuru aba yatanzwe, ubona bifite shusho kikurikije nko mu nkuru ugenda ukurikirana, kuko mbona umuseke ugera henshi hashoboka. Ni byiza ko abaturage batanga amakuru ku gihe kandi bagatanga amakuru ku bibazo biba bihari kugira ngo bibonerwe umuti, ariko uretse abaturage bavuga cyangwa ubuyobozi buvuga ko abaturage badatanga amakuru, n'abaturage bavuga yuko batanga amakuru ubuyobozi ntibuyaha agaciro. Twabyumvise bavuga yuko ari abakora ibyaha babatanga amakuru ejo bakagaruka mu midugudu, kandi ibyaha bakoze abaturage bari bagerageje gutanga amakuru kuri byo. Umuntu rero yakoma ku mpande zombi, abaturage bakwiye koko gutanga amakuru, ariko nabo bayaha bakayaha agaciro kandi bakagenzura
bakareba koko nimba ayo makuru afite ireme ndetse bakajya nyuma yayo bagakurikirana kuko burya ntanduru ivugira ubusa ku musozi abantu bavuga yuko mu Kinyarwanda bavuga yuko umuntu akwiba ukayoberwaho gukinze ariko wari wabonye yuko yakwibye nta muntu yoberwa umwibye rero ni ku mpande zombi abaturage bijukire gutanga amakuru mu buyobozi ariko n'abayobozi bijukire kumenya ko amakuru abaturage batanze ashobora kuba arakumira bakurikirane koko banasesengure kugera ku rwego rw'uko bakumira iki icyanki iki ngi gikurumva birababaje kubona umuntu aba mu mudugudu akica abantu aba aturanye n'abantu ariko abantu ntibamenye nyine ayo makuru ngo reka tubwire abadukurikiye yuko idukunda si ntago twajya kwa kazungu tukajya kuri kuntu bameze ubu ngubu tugiye hari icyobo bacukuye ntago twabwiye abantu badukurikiye ngo icyobo yari yacukuye ngo mu kanexe kandi aba bantu bari hano bose basanga baturanye na kazungu icyo cyobo ngo cyari gihanira muraturanye uravuga amazina yawe amazina yanjye ni Tuyishimire Emmanuel ntuye mu mudugudu wa Nyarugugu akagari ni Busanza umurenge ni Kanombe kwa kazungu bivuga yuko aho yaracumbitse hari hari icyobo kandi icyo bakibonye icyo cyobo kimeze gute nge narindi mu rugo baraduhurura ubwo badutuma amapiki tujya muri iyo nzu icyo cyobo koko cyari gihari ni twebwe nabo bantu twabakuyemo ubwo tumajije kusenyura iyo nzu abo bantu koko twabakuyemo bari abantu 12 ariko barabakobwa gusa bivuga yuko hari harimo umuhungu umugabo keretse uwashengaguye cyane cyane ndumwe tutabashije kumenya kuko twagiye iki gihimba iki ngiki niyo twagenda tuzamuraga imitwe yari ukwayo ubwo umuhungu ntago twaye tubije ubwo arabavuga yuko ngo yabakuragamo niba ari ibihuha nabwo mbizi ngo yabakuragamo ibice by'umubiri ngakabigurisha cyane twebwe twari duhari tubakuramo abwo nago tubizi nimba kuko iduhanga twadusangagamo ukwako twebwe twazamuragamo bino bice byo hejuru gusa ibyo hasi ibyo abadukurikiye ntago tubyitaho uko imibiri yari imeze ahubwo icyo dushaka kuvuga ni ukureba uburyo icyo cyoba ahantu cyari kiri arababwa ko cyari mu nzu tubwire neza aho icyo cyobo cyari kiri nubwo ku mashusho tuza kutereka ebyiri hari imwe yabagamo hari n'utunegisi iyo negisi niyo yari yaracukuyemo iyo nzu yaracukuyemo icyo cyobo icyo cyobo nicyo twagiyemo dukuramo abo bantu iyo nzu yabagamo ntabwo ariyo abo bantu bari mu yindi nzu yo hanze Angele reka two kubitindaho reka tunyarukireyo abadukurikiye tubabwiye ko tunyarukiye tukajya kureba Eric urakoze cyane urakoze ya hanje rero amashusho arasobanura buri kimwe amashusho aravuga ngira ngo abantu babibonye abantu babibonye aha turi ni ku nzu kazungu yabagamo hakaba ariho hakekwa ko yakoreye kiriya cyaha inyuma y'iyi nzu mbere abantu bari bazi yuko ikinogo kiri mu nzu imbere ntabwo kiri muri iyi nzu uko bayibona ahubwo ikinogo kiri inyuma y'inzu mu kazu ka annexe abaturage rero ukurikije umwuka uri hano abaturage nuko ubona bababaye byababaje kandi ni inkuru koko ibabaje kuri buri wese ikindi kintu umuntu nakongeraho hari ikintu umuyobozi yavuga ati mujye mumenya amakuru y'abaturanyi mumenye uko ibintu bimeze nkurikije ahantu ukuntu mabona uyu mugabo yaratuye mu buryo bwitaruye na bagenzi be ngira ngo umuturanyi wa hafi ari nko muri metero si nka 40 buriya hafi 50 mirongo ine yahari harimo metero nibura hafi 100 wagera hano ku muhanda naho ugasanga hepfo nta bantu bahari hirya aha ni imirima nahoze ndeba nkabona ni imirima gusa no hirya gutya ni imirima hirya hari abaturanyi ari nko muri metero hafi nka 200 cyangwa 300 nabo birumvikana ko uwatakira muri iyi nzu ubona ko hari n'ibiti burya nabyo bishobora gukumira ko urusaku rwagera kure kandi urabona ko ari inzu ifunze umuntu abaye arimo icyabera mu nzu byaba bigoranye ko uri hanze akibona cyangwa akumva hano umuntu yaba hatuye nkurikije ukuntu nabonye hameze umwanda uhari reka mbari ko mbivuga ntago hasa nk'ahantu hatuwe n'umuntu ku buryo bitoroshye ko n'abantu bapfa kumenya yuko hatuwe ariko ibi ni ikimenyetso cyerekana yuko
nyine ibyo tubonesha amaso ntabwo ari byo biba biri imbere ubwo abaturage icyo basabwa ngira ngo abaturage barasabwa kuba bagira amakenga kuko urabona nk'aha hantu umuntu nimba kubwiye ngo ngwino akakuza nari nijoro wagakwiye kuba agukatana ahantu warenga metero 20-30 ugatangira gutekereza ahantu ugiye cyane kurabona ahantu nubwo hari amashanyarazi ariko urebye uru rugo rurihariye cyane wenda nabiri abayobozi basabaga abaturage natwe cyangwa se abaturage nabo babisaba abayobozi kujya bareba mu nzu nk'izi ngizi zitaruye ibikorerwamo bakagira igenzura rihoraho kuko urabona ukigera hanze wenda nuko ngira ngo bacukuye kiracyobo ariko umunuko uragaragara abantu benshi bagiyemo basohotse bifashe ku mazuru ndetse arabo byananiye kwihangana bararuka rero bivuze ko muri iki kibazo cyahangaha bikwiye gukebura ubuyobozi bukarushaho gukurikirana abaturage babo cyane cyane abari ahantu biboneka ko hakorerwa ibikorwa biri suspe cyangwa se umuntu yagiraho impungenge no gushidikanya. Anje reka twagutinda rero dusoreza ahangaha nkuko bavuga ko umwuka uri hano ntabwo ari mwiza nanjye ndumva kuresista birimo birangora reka dusabe abadukurikiye message zatambutse mu buryo butandukanye ubwo aribwo bwose reka njye mbisabire ko bakanda subscribe ubundi dukomeze tubane bakore subscribe ndetse bakore like bakore comment ku biganiro byacu kugira ngo abantu badukurikiye babone nabo uko bakiriye ino nkuru ndetse banarebe inama twagiye duhabwa n'abaturage cyangwa natwe izo twatanze hari ibyo tutakwemeranya hari nibyo twakwemeranya ni byiza ko babigaragaza kugira ngo abantu bubake societe kuko inama burya niyo yubaka umuryango mugari nta kindi narenzaho ngira ngo naha kagaruka turi kumwe mu biganiro byacu bizakurikiraho urakoze cyane hanje.